ibyo rero by'amasezerano y'uko nta gihugu kizatera ikindi ahantu byaturutse nyuma y'uko umwami Ndera wa kabiri Cyamatare yamaze kubona y'uko asumberejwe, ndetse banamugira inama y'uko agomba guhunga nyuma y'uko abonye bene se n'umwami witwaga Nsibura w'Inyabungo bari bamuzengurutse, abona nta hantu yari buhungire, bamusaba guhunga, warabyanga, aravuga uti nta mwami uhunda cyangwa uhunga. Nibwo yafashe umuhungu we ari we Ndoli amwohereza Karagwe kwa Nyirasenge Nyabunyana, arerwayo, akurirayo, atorezwayo iby'ingoma, atorezwayo ibyo kurwana, atorezwayo ibintu byinshi cyane. Rero mwitahuka aje kwima ingoma y'u Rwanda, nibwo rero bagiranye ayo masezerano yose mu rwego rwo gutura ineza umwami yabagiriye. Ako kanya rero Ndabarasa yahise yohereza intumwa kwa Karemera Ndagara ngo ijye kumusaba ko yakohereza Biyoro. Rero nibwo yagezeyo iramubwira iti umwami yantumye kuri Biyoro, uti kandi niwanga kumwohereza araza kumwifatira, kandi naza kumwifatira biraba bibi cyane. Ndagara rero yagize ubwoba kuko icyo gihe u Rwanda rwari rufite ingabo zikomeye cyane mu karere, yibutse rero n'umubano mwiza Karagwe isanzwe ifitanye n'u Rwanda, yanga n'intambara, nuko ahita afata Biyoro amwohereza Ndabarasa aho yari ari mu Mubari na nyina Nyirabiyoro. Uyu rero Nyirabiyoro yari yaranze kugira ikintu afata cyangwa kugira ikintu arya cyangwa icyanywa, ariko mu gihe yabonye umuhungu we yamuzanye, yabonye ko ntacyo kiramira, nibwo rero yaje kwaka amafunguro, aririra n'inzoga arinywera, ati ngayinda Ndagara. Ubwo yashaka kuvuga ko ari kugayinda ye iri kumusaba kurya cyane ko yari ashonje kandi ari mu maboko y'umwanzi, kandi akagayandagara umutangiye umwana akamushyira mu maboko y'umwanzi. Iby'ingoma y'Umubari byarangiye gutyo. Wa mukobwa Ndabarasa witwa Nyabarondo nawe aza kugaruka i Rwanda, ariko ntiyasubira ibwami kuko wabaga yabaye umutabazi, ntabwo byakunda akagaruka ibwami. Uyu Ndabarasa rero amaze kurangiza iby'Umubari agomba kuzenguruka muri ibyo bice byose yari amaze kwigarurira. Nibwo rero yaje no gutera mu Nkore, arahatsinda, ariko yanga kuyigarurira burundu, atura cyane mu Ndorwa, ndetse amara igihe kirekire adakandagira mu Rwanda hagati. Yangaga ko Abanyandorwa bakwigumura kuko yari yarashatse ingoma ngo abe Murorwa, yarayibuze neza, kandi niyo yari guhita yemeza ko Indorwa igarutse burundu ku gihugu cy'u Rwanda, mu gihe ingoma ngabe y'Umubari Sera yo yari yarafashwe. Umubari wari wabanje kugarurwa na Yuhi II Gahima, ndetse afata n'ingoma ngabe Sera n'ubundi, ariko n'ubundi nyuma abo mu Mubari baza kongera kwigumura, banagira indi ngoma ngabe n'ubundi yitwa ityo. Uyu Ndabarasa rero yaje kumara igihe kinini mu Ndorwa ari hatuye, ku buryo abagore n'abana be bose baje kumukumbura, baza kwegera umusizi w'igihangange witwaga Musare wa Karimunda ngo asabe umwami ko yagaruka i Rwanda. Uyu Musare nibwo yaje guhimba igisigo akita mbwira umwami ko abandi bami bantumye, atuma Kibarake mwene Bagorozi. Uyu Bagorozi ni wa musizi w'igihangange ukomokaho n'abasizi b'Ikiruri. Uyu Kibarake rero nibwo yagiye mu Ndorwa ahura n'umwami, atanga ubutumwa yatumwe. Muri iki gisigo rero Musare yari yanditse ashaka kubwira Ndabarasa ko ibyo yakoze bihagije, ko yunguye igihugu bihagije, ndetse akwiye kugaruka mu Rwanda kugira ngo azagushyanga. Musare kandi agakomeza amubwira ko abandi bami bamutumye ngo amubwire ko ibyo yakoze bihagije, ndetse akwiye kugaruka mu Rwanda. Ariko Ndabarasa ntabwo yaje kubyemera, yaje kubyanga n'ubundi, ahubwo nawe ahita ahimba igisigo ari kumwe na Kibarake cya Bagorozi. Igisigo bacyita batewe n'icyuburake, kigasubiza Musare ko abo bami bari kwanga agomba kugarura ibihugu nabo bajyaga babikora, bitaka bateye uburakari. Uyu Kibarake rero agaruka mu Rwanda, akibwira Musare n'abagore be ba Ndabarasa. Musare ahimba ikindi gisigo rero nacyo gisubiza kuri icyo gisigo cyiswe batewe iki n'uburake. Noneho icyo gisigo kindi yahimbye akita none wamaze ubuhinge. Kibarake asubira mu Ndorwa akibwira Ndabarasa. Ndabarasa noneho arabihorera. Uyu Ndabarasa aza kuberura cyangwa kurwara, ari mu Ndorwa arwara imigozi, ari imitsi iramuzengereza, nuko bategeka Musare ko ari we ugomba kujya kumuvura.
aza kuza gukata umutsi ariko bivuga ko yawukase nabi, ushobora kuba warajemo infection bikaza gutuma ari nabyo byatumye atanga. Aza rero gutangira indorwa, ariko mu gutanga indorwa yagombaga gutabarizwa mu Rwanda. Abanyarwanda rero baje bamuhetse mu ngobyi nk'iy'umuntu muzima kugira ngo abanyandorwa batamenya ko umwami yatanze, bikaba byatuma bigumura bakigarura igihugu cyabo. Muri rusange Ndabarasa yatugaruye ibihugu bibiri ari byo Ndorwa n'Umubari. Ku ikarita y'uyu munsi ibyo bihugu ni akarere ka Gatsibo, ibice by'akarere ka Kayonza, ibice by'akarere ka Gicumbi, akarere ka Nyagatare n'ibindi bice biri muri Uganda uyu munsi. Muri izo ntambara Ndabarasa yarwanaga ari kumwe na Kamari. Ingabo bifashishije cyangwa zatumye bigarura ibyo bice cyane cyane ingabo zitwaga Ababito. Ingabo zari zikomeye cyane. Izo ngabo nizo zaje kuragwa umuhungu w'umukuru witwa Gatarabuhura. Mu Babito kandi hakabamo itorero ryari intwari cyane ryitwa Gurukatsa. Iri torero ryayoborwaga n'igikomangoma Semugaza. Ababito kandi bagafatanya n'indi mitwe y'ingabo yari kumwe nabo, yayoborwaga n'abatware batandukanye. Mu bihe by'ingoma ye kandi Ndabarasa yakaba yaranagaruye Gisaka cyose, kandi koko ni nkaho bagifashe Gisaka, ariko ingabo zitwaga Abakemba zategekwaga n'umuhungu wabo Rusamba. Rusamba rero akaba yari umwana wa Sharangabo. Sharangabo rero akaba yari mukuru wa Ndabarasa. Zari zagaruye Gisaka ariko Ndabarasa aza kubihorera agisubiza ubwigenge, kuko umwami w'Igisaka Kimenyi Kanegitura yari Nyirarume. Ariko ibyo byaturutse yuko Igisaka bari bagihashije, ndetse bituma n'umwami Kimenyi Kanegitura ahungira mu ishyamba, aza kohereza intumwa kuri Kigeli III Ndabarasa imusabira ko yarekera kubatera, avuga uti nahungiye mu ishyamba, uti ndi kurana n'inkende, kandi urabizi ko ndi umugesera w'umuzirankende tuzirana n'inkende, uti mbayeho nabi. Kigeli III Ndabarasa rero yumvishe amagambo avuye kwa Nyirarume, agira akantu k'amarangamutima, nibwo rero yaje kugusaba Ruzamba cyangwa gutegeka Ruzamba gusubira inyuma, Gisaka bakakihorera, nuko Gisaka bakireka gutya, ariko ni nkaho bari bagifashe.